Give me the courage to insult back anybody that insult me. Amen. I feel they do. I still they do. I do. As I do. If you can't fit, do now. Do now. Do now. Do now. If you can't fit, do now. Do now. Do now. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Niki ko yakandagiye. Yacitse ibikara. Sogokuru wawe ni igikara, na nyoko ni igikara, ba nyokorome ni ibikara. None ubu nyine mwese uko mukurikirana mwabaye inzobe. Ese izo nzobe mwazikuye? Eko ndahetse. Ibagushira agasirimba. One, two, three, seven, eight, nine, Eko ndahebye. 2, 18, 19, 30, 31, 32, 37, 32, 38, 33, Eko ndahebye. 38, 38, 32, 38, Eko ndahebye. 33, 38, 34. Kanyo, ukina muri iriya filime abantu benshi bafashe nka Kanyombya, wakundanaga na nyina wa Mbogo. Urukundo rwawe na nyina wa Mbogo rwari ryo muri filime gusa, cyangwa nyuma harimo n'akantu inyuma ya filime? Ku izina rya Yesu, ibyo bintu ndabyamaganye ku izina rya Yesu. Niba mvuze ku izina rya Yesu, ngira ngo abantu bari kubyumva. Reka, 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 reka. Niko se nkawe uri muzima kuko wajya gufata nawe ubireba, bose babireba, bose babireba, mushaka wiki? Bose babireba. Ikintu cyamfashije ni uko nta mugabo nizera. Wenda uzane za "I love you" 800, unyoherereze imitima 1000, umbwire ngo "Chéri", barajya babimbwira. Habure na kamwe kagufata, hakaburamo umuntu ugukubita agatoma nibura uri mu bihe byiza, ukumva karakwinjiye. Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu. Mbonyi, nabonye ejo baba bandika ngo yaragize iminsi ngo ku marembo ngo hayaguma gukomanga nyine, ngo ntihagire ukingura. Ariko ngo nibyo byanyu sinamenyagaje ibyabaye. Ariko ahantu hose ufunguye ukeka ngo ariko akomanga ngo ntibemere ngo yakomanga ngo. Ariko nimba ari umufiancé yabonye, nimba yakomanze, noneho baravugana. Crush wanjye ubwo navuga gute? Eko ndahebye. Crush ngira Mbonye. Gukundwa si byiza se? Buriya nta muntu uzanga ko bamukunda. Iyo nkubomboye. Niba ariko ubonye ushaka ibibazo. Eko ndahebye. Ndabyemeye. Uzane amahuzo. Uraho mbonye mukamuyomba nukuruke Imana. Imana ishimwe, ndanezerewe. Asambura umuhana, umugore umwe adasambura igihugu, kandi umugore umwe yo kubaka umuhana, kandi akabumba umuryango. Umugore wakijijwe w'umutima w'ubwenge, pana igihohotere, pana igihohotere. Eko ndahebye. Umugore utagira amagambo, umugore utagira urugomo, umugore utazi utorera, umugore utazi utorera. Nta gatorero k'abagore kabaho. Ndahebye. Abagore baza batorera n'abandi, n'abandi bandi. Nshuzo katika jina la Yesu. Kashonga bashonga mwana washonga. Eh, uratangiye. Wikandagira ingofero. Ukafa Yawe. mukunguru. Wikandagira ingofero yawe. Ndi hano la ukaendelea kuja pumba ya okafa mkunguru mwana mwa mwashi. Ese niwe wari uzi? Kanyombya, ariko havere kutica umuntu hano, Kanyombya. Kubita hasi wowe, nkwereke ko nakugenza. Wowe umuntu aragukubita uhagaze nk'igikoma kitagira isukari. Nkinge gute? Nkinge gute? Tansiyo ha, tansiyo nyakare. Wihunga. Tansiyo. Wihunga. Buriya nagukubita icyo bita katajido nkakuyora. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Aracyari kurwumva. Ariko buriya njyewe ubu ntunguye, buriya ni uko njyewe nkubaha, buriya warayi nawe. Ni nkuru nguru. Ariko ndaheba. Ndabamaze sasa, ndabamaze, kata zigiye kuba sasa za danger. Urizirintare yanciye Goriyati ibihanga. Mana, izo ni imbaraga zawe, haleluya, amen. Sinzi ukuntu iyi ndirimbo ntibutemo kandi sinyizi yose n'ibitero simbizi, gusa napfuye kuririmba gusa kuko kubera kuko injemo iyo si iy'umwuka, ni muri gahunda gusa. Nta muntu uzakorera Imana ngo ase n'uhendetse, cyangwa ubwana bwiwe ngo bunyabanye. Mwanyu mwashonje umunsi mubura Imana. Ashyize ku giti kirekire. Abakengono katana ko nabisa nako. Rimwe kuri kuriba. Ariko ndahebye. Mungu we, Mungu atabara mashi bara mashi. Kusihenga bari. Yimbire, yimba, yimba. Wekere munda rero. Nyehe. Twabona birore naye wa. Kutampereza karibu se bimeze bite? Karibu se iyo yabwende. Karibu igende. Bose tuganira, hari icyo bitwaye? Ikizi ubwo twavuga kuzengira. Ubu nta ngingo twaganira. Bantu no kuganira. Ariko ndahebye. Hari ikibazo dufitanye, bimeze bite? Ewe, ntaco. Ntagirana ikibazo nawe ra. Hari kugaragaraga nkaho utagirana n'abandi ibibazo, ubwo umuntu yagirana nawe ikibazo. Byose. Byose. Ntaco bagiranye nawe, utazaja mu nzira ukajura rikandagira ngo hari umuntu ufitanye Ariko nawe. ndahebye. Ibibazo si byabwende. Ariko se kuvuga utanandeba mu maso bimeze bite? Bakurebe. Ariko ndahebye. Nayo ngipataro imwe ya furungu, abahungu bacu bakazabona nije mu Garissa. Ariko Twabaye ndahebye. ingoma baravuga ngo gica furungu arahageze. Aba bakakurabona baba baterwa n'iki? Nabivuga ngo niki? Ese tuzite ko ari ubushuhe, tubyite ko ari iki? Cyakoze mvumbuye aho biri kuva. Ni irici ryasaze. Irici. Température yazamutse. Yazamutse, yarenze. Urukundo rwanje uwo ntorurambikaho, naho ujya bazavuga ngo kanisa ngo tumurambikeho ibiganza, niko ndumurambitseho gutya, bahuye n'isanganya. Hano nasanze abakobwa baza baririmba ikorari batambaye igitambaro. Nza nibuka igihe tubonanye n'uno mugabo bwa mbere, twabonanye ari iwawe nagiyeyo mu ivugabutumwa, anyakirana. Ariko ndahebye. Yamyandebera muri Yari umukozi w'Imana, yari umukozi w'Imana udafite inyama. Noneho kubera ko nta nyama kandi tukaba tutaziranye, aza muri système yaraje yahise iwacu kuwa gatandatu. Ku mugoroba nijoro hafi. Mugoroba, Kabisa. ngo buce mu gatondo azinduka muri Sunday school hamwe n'abana, ariko akihagera bwa mbere. Noneho Umuvugabutumwa. abana banje ngo batahe, barambwira ati: "Wa muvugabutumwa waje hano ntakiri umuvugabutumwa, yabaye umwana hariya." Yatuzindukanye. Hamwe n'aba twese twari turi kumwe, yatwigisha indirimbo, twasanga imbombo. Ariko ndahebye. Numvaga nyine ikanisa ndamubwira ifite tuja kwinjira. Tumaze gushika mu ikanisa turamwakira. Akaba yari yambaye kositime Iteze gutya. nziza. Ishati ni koti rya koroma ritagira ikoro risanzwe. Noneho akagira taye, akagira iyo kositime. Izo kositime zigakunda kuba muri Congo, ntabwo zaga zikunda kuba ino, zisigaye zaraje ariko. Mbese uwo zabaga. Niwe wazizanye. Zaje zimukurikiye.